Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Tugiye rero gukomeza kuganira ku buhamya uriya muvandimwe yaduhaye, uriya muntu watubwiye ati nagezeyo narungurutseyo nabonye uko hameze. Ubuhamya bwe ubwabwo burisobanuye kandi buratwubatse cyane, ndetse ko nagiye mbona abantu benshi bagiye banyandikira bambwira bati rwose urakoze kuduha ubuhamya, ubuhamya burubatse ubwabwo. Ariko nubwo bwubatse hari ingingo nyinshi tugomba kugenda dukuramo kugira ngo natwe tuziganireho. Ni ubuhamya yego, ariko ni n'ubuzima. Niyo mpamvu rero ngira ngo bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, aka kanya twongere duhagarara akanya gato yatwibaze, se ibyo turi kubwirwa turi kubyumva? Ese ibi bintu twabifashe nk'inkuru zibaho zigatambuka zikagenda, cyangwa twumvise ko ari umuntu Imana yatugiriye kugira ngo tubashe kumva n'ubu buhamya bw'uyu muvandimwe? Ngewe rero ndahamya ko ari ubuntu Imana yatugiriye, kuko yagiraga ngo dusobanukirwe byinshi mu byo tutari tuzi. Muvandimwe mwiza, rero uyu munsi tugiye kuganira ku ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe, uriya muntu waduhaye ubuhamya avuga ati si ubuhanga bw'umuntu bwayikoze, niko asa koko, naramubonye niko asa. Birashoboka cyane rero ko ashobora kubivuga ukagira ngo wenda ngo ni wenda mu buryo bugaragara urabona ko atari umutamutwe, wenda ngo we watekereza uti yataye umutwe, ahubwo ni ubuhamya nyagasani Yezu yashatse ko, haleluya, buri wese yiyumvira kandi akagerageza kubusesengura kugira ngo yumve ijambo ku ijambo, maze haleluya, igihe nyagasani azagarukira azasanga ari ibintu byinshi cyane wagiye uhindukaho kubera ko Yezu yagiye guha inyigisho yuzuye. Nyagasani Yezu akomeza kugirire neza rero muvandimwe, nanjye ugufasha gusobanukirwa no kumva neza ubu buhamya. Ndi umumararungu Marie Louise. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, tugiye rero gukomeza kuganira ku buhamya bw'uyu mubyeyi watubwiye ukuntu yabonye Yezu, akavuga ati iriya shusho ya Yezu Nyirimpuhwe ntabwo mu by'ukuri ari inshushanyano, ntabwo ari ishusho, ahubwo ni we niko asa koko. Aya magambo arahura n'ay'ubuhamya nabahaye kenshi cyane ugenda bugaruka mu buzima bwanjye bwo kugendana na Yezu. Narabibabwiye ukuntu iriya shusho ya Yezu Nyirimpuhwe bwa mbere nyimenya nayimenye kubera abantu bayitangariraga bavuga ngo ishusho ikora ibitangaza. Nubwo ubuhamya wenda nabutanze ku bantu twari kumwe muri WhatsApp, kuri WhatsApp murabizi, kuri YouTube ntabwo ubwo buhamya ndabutanga, ariko ubwo igihe nikigera nzabutanga. Mbabwira ukuntu amashusho Imana igiye akoresha ibitangaza koko. Ubwo rero njyewe ndi mu bakristu babipingaga kuko numvaga ari ugukabya, nkavuga nti nta kuntu ishusho yakora ibitangaza. Noneho rero ahantu nakoraga iriya shusho ya Yezu Nyirimpuhwe twari tuyifite twarayicuruzaga, umuntu wa mbere araza ati iyi shusho ikora ibitangaza, uwa kabiri ati iyi shusho ikora ibitangaza, uwa gatatu ati iyi shusho ikora ibitangaza. Ariko ubwo bazaga mu bihe bitandukanye, nta nubwo ari abantu babaga baziranye, mbese bazaga mu bihe bitandukanye, ariko aya magambo yakomeje kujya aca mu matwi yanjye kenshi kandi aturuka kuri abo bantu batandukanye. Uwa gatatu we rwose yaraje arambwira ati mana ati kuba umukene ni bibi, ati iyo ngira amafaranga ishusho mba nyiguze, kandi ubwo njyewe nazicuruzaga izo shusho
nuguvuga ngo twaraziranguraga tukazicuruza twacuruzaga ibintu bijyanye mbese n'ijambo ry'Imana mu buryo bwo gufasha abantu kubona mbese ibyo bakeneye mu buryo bwo kurushaho kwegera Imana. Muri Kiliziya Gatolika turabizi ko umuco wo kubaha amashusho, kuyakoresha, kuyataka ni ibintu bihari, icyo ngicyo ndizera yuko tutari buze kugitindaho cyane. Ahubwo icyo navugaga no buryo iyo shusho nge nayicuruzaga ariko ntayizi mbese nyibona nk'ishusho. Uwo muntu wa mbere rero aravuga ati ishusho ikora ibitangaza rwose ati ikora ibitangaza. Numva nugukabye. Uwa kabiri ati ikora ibitangaza n'ibikakora ibitangaza ishusho rwose ikora ibitangaza ntibintu nugukabye. Uwa gatatu ati ishusho ikora ibitangaza ati mana ubukene ni bubi. Ati ngira amafaranga ati ishusho mbanye ngo se rwose ati ishusho ati ikora ibitangaza pe. Noneho numva muri jyewe ndavuga ko se ibintu ugukabya rwose. Ubwo niko nari nyivuga mu mutima nti nugukabya Kristo Gatolika natwe turakabya. Hari ibintu dukabiriza ishusho ikora ibitangaza gute. Nuko ubwo rero ndayimuha. Aranshimira we ati mana yanjye we ati mana iguhe umugisha turakoze kuba impaye ishusho ati mva ati nta kado yindi naguze bati mbega kadumaye mbese mba narishimye cyane kandi ishusho twayigurishaga amafaranga 400 ntabwo ari menshi rwose. Ubwo rero amaze kugenda nibwo numvise ijwi muri jyewe rimbwira ngo ariko ngo kuki upinga amashusho. Reka n'ibintu ugukabya rwose iyi shusho yabajwe yashushanyijwe n'umuntu barangiza gushushikwa ibitangaza ariko nayireba nkabona ni nziza kuko ni Yezu mwiza nk'uko Yezu ari mwiza nyine ariko kugeza icyo gihe numva ntacyo bimbwiye gusa icyo gihe yatarambonekera mu buryo bwo nk'ubwo yambonekeyemo butuma nyine tuba turi kuganira icyo gihe nibwo n'imbere yuko ambonekera. Noneho rero irya mbese numvise nk'ijwi ntasobanukiwe neza yimbwira ko se wibipingira iki nekareka mba numva ari ugukabye mwumva ari nk'uko mu mutima wawe waba uri kwibaza wisubiza kwa kundi mbese wicara wicecekeye nta muntu muri kuganira ariko wumva ari nk'ijwi mu mutima wawe nuko byari bimeze. Noneho rero hashize umunsi umwe cyangwa se wenda nk'ibiri numva ijwi riraje rirabimbwiye ngo wafashe iriya shusho upinga mbese idakora ibitangaza cyangwa se ibikora nubizi ntabwo ushaka kumenya niba ibikora cyangwa itabikora ntacyo wakwamamaza. None rero reka nkugire inama fata iriya shusho ushake n'irindi sengesho ryakunaniye mbese muri make hinyuza. Njyewe rero mwubwira muvandimwe uri kuguha ubuhamya njyewe bwanjye ndakubwira ko nakoze iryo sengesho mu buryo bwo guhinyuza koko nibi iyo shusho ikora ibitangaza. Ngo mfata ya shusho mfata rozari nafashe ishapuri koko Bikira Mariya nari maze kumushyira mu kibazo gikomeye. Wenda nasubiye inyuma ho gatoya nagira ngo nsobanure icyatumye nari ngeze muri uko gushidikanya. Mu by'ukuri naturanye n'abantu nyuma ya genocide naturanye n'abantu b'abarokore. Abarokore rero bakajya birwa bambwira bati Bikira Mariya ni igishushanyo muri Kiliziya Gatolika mwarayobye ibintu mbese ni ibintu byinshi cyane birwaga bambwira. Noneho nanjye mwumve ibyo bambwira ntago ari byo. Njyewe nabagishaga impaka kubera ko numvaga mfite ukwemera kwanjye kunyemeza ko ntazava muri Kiliziya Gatolika. Ariko naba nicaye ndi njyenyine mwumva ndatekereje ko se koko ibintu bavuga byaba ari ukuri. None nkaba mpagaje wa mugani banyetaga ngo ndi umunyedini nkaba ndumagaze ku idini ubu koko naba ndi mu biki. None bakambwira ngo wowe rero ngo nta nubwo uzabona ubugingo bw'iteka ngo kuko uri umunyedini ntagira ngo nicara ngategeza ko se naguma ku idini wa mugani ubu naba ndi mu biki koko. Ari padiri nawe umembere impaka mba nagiye none se ko ari Yezu ushaka kuki nakomeza kwihambira mu idini n'ibi ngibi ntabyo nangira ubwo ni njyewe ndi kwibwira n'ibi ntabyo ni nanjye ngiye kureba ndebe ndi koko niba ntarayobye. Muri make rero numvaga kwibaza niba ntarayobye ariko najya kubyibaza nkumva nkavuga noya none se niba narayobye ubwo nari mu mpaka nabaye mu gihe kirekire cy'impaka niba njyewe narayobye na papa yarayobye none bariya abasenyeri bose njya mbona banakomeye barayobye abapadiri se ko nzi ko bazi ubwenge baba ari abantu bize buriya barayobye abantu bakayoba kugera naho biha Imana mwumva ariko ako kantu karangaruye noya ni ntago ari byo ntago bayobye kuko njyewe iyo ndeba uburyo burya strukture ya Kiliziya Gatolika ukuntu yubatse ndavuga ni nta buyobe buri hariya hantu
nabwo wayoba ngo uyobeshe abantu bangana kuriya bafite ubwenge bize cyane ngo bayobye bose nago byakunda n'abayoboke bagakomeza kugenda baza ari abayobe nago byakunda navuganye nago byakunda na papa no muyobe wo yanagari byo navuganye nawe ubwo ni ngiye ntari kubisobanukirwa neza ubwizo mpaka zo kuvuga wenda ngo ndava muri kiriziya ya gatolika zo zavuyeho ariko noneho mfata ibintu bimwe byo muri kiriziya gatolika nyine abo barokore birwaga bangishaho impaka numva nange ntangiye kubyibazaho ariko icyatumaga byibazaho nuko numvaga nta gisubizo mfite simbone n'umuntu waza ngo ambwire ati ikibazo iki kibazo gifite iki gisubizo reka da naribazaga nkumva nta gisubizo mfite noneho rimwe na rimwe nabo bakangisha impaka ku byanditswe bitagatifu ngasanga nta gisubizo mfite noneho nkumva nkavuga nuko biri kose ngenza guma mu kwemera nabatirijwemo ariko mbese mbisobanukiwe nkumva zimbisobanukiwe mbese ninabaye simbisobanukiwe ariko utwo nzi nugumaho ndetse ndakomera cyane mbintwari mbese kuri urwo rugamba ariko ndubaho numva nanjye ndi mu rujisho igihe rero cyarageze muvandimwe mugenzi ugana mu ishuri ubwo nicyo nshaka kukwibwirira igihe cyarageze rero njya gukora aho hantu nari nagiye gukora muri yubire nateguraga yubire y'umwaka w'ibihumbi bibiri bituma rero mahura n'ibyo bikoresho bitagatifu bituma mbese ayo mashusho kwirwa mbwira abantu ibyerekeranye n'imana nuko noneho njyewe mu gutangiramo nagiye mu mwaka wa roho mutagatifu uwo mwaka ari umutagatifu rero mbona nta kintu kimwe nzi kuri uwo mutagatifu nibwo natangira iryo sengesho ryo kugira ngo mbaze rero uwo mutagatifu ngo mbese ukora ute nsanga rero uwo mutagatifu simuzi nsanga na bya bindi babarokore bangishaga impaka byabaye ikibazo mu mutwe wanjye mbese nari nsigaye ku izina ry'umugatolika ariko ukwemera koko ari kwamaze guhirima kandi burya ubukristo butagira ukwemera buba bwarapfuye ubwabo kimwe nuko ukwemera kutagira ibikorwa nabwo kuba kwarapfuye ariko burya n'ubukristo butagira ukwemera se buba bumeze gute ubwo zaba uri umukristo ute ntabwo bishoboka ubwo rero nibwo ijwi ryaje rirambwira ngo ibyo byose biguteye ibibazo ibyo wumva ufite impaka n'urujijo kora isengesho none se byo niwemera ko imana isubiza ntindabyemera noneho rero ufata isengesho ubaze impano uyibaze uti ibi ni ibiki koko avuga nawe kuzi ko ari byo koko nkaba nakomeje kurindagira ndi kandi reka mfata isengesho ubwo nibwo natangiye rero iyo noveni mfata ya shusho ya Yezu Nyirimpuhwe ubwo niyo ngarutseho noneho ni nayo yaratumye nanga ubwo buhamya koko kubuheramo hagati birananira mfata ya shusho ya Yezu Nyirimpuhwe ndagenda nyishyira ahantu mfata ishapuri ndavuga ni wa shusho we niba koko ukora ibitangaza ubinyereke kiriziya gatolika niba utari umuyobe mbimenye roho mutagatifu niba ufite imbaraga mbibone ariko nintabibona njyewe nta kindi nzakora uretse kujya mbwira abantu ngo mwarayobye mbese ubwo natangiye isengesho ryo kugira ngo nzabwire abantu ngo abari gusengiza imana muri kiriziya gatolika muri kuyoba kuko njye nabonye ibimenyetso by'uko nta harimo ubuyobe cyangwa se abari gusengiriza imana muri kiriziya gatolika nta buyobe murimo kuko ibingibi njye narabyiboneye ubwo ntangiza iryo sengesho isengesho ryanjye rero navuga ngo ntabwo ryari rihagaze ku kwemera idini runaka ko navugaga nti nyagasani Yezu nambwira ngo va muri kiriziya gatolika ndahita niruka nambwira ngo nyigumemo ndahita nyigumamo ariko nyigumemo ntari umunyedini haleluya ubwo rero ndasenze isengesho ry'iminsi icyenda muri kiriziya gatolika turarigira ryitwa noveni rero no kuvuga isengesho ry'iminsi icyenda nyine nefu juru ubwo rero ndayitangiye ubwo aho ngaho wenda tunakosore hari umuntu ujya avuga ngo nafashe ngo noveni ngo y'iminsi itatu ntabwo ari byo noveni bivuga iminsi icyenda nefu juru ubwo rero noveni ubundi bivuga iminsi icyenda yikurikiranye y'isengesho rimwe ubundi ukuntu muri kiriziya gatolika njyewe ntangira noveni ukuntu bajyaga bayidusobanurira burya hari ibintu bigenda bisa naho byoroha bikabona n'ibindi bisobanuro muri kiriziya gatolika ukuntu twakoraga noveni rero ni ukuvuga ngo wagiraga isengesho rimwe ukarikorera ku isaha imwe kandi rya sengesho rigaherekezwa n'ibikorwa byo gukiranuka ndetse n'umunsi umwe wo gusiba kurya njye niko bayisobanuriye mura ubwo muri ya noveni rero wihaga gahunda y'igikorwa runaka wenda se ukavuga uti buri saa sita nzajya njya gushengera mbese ugafata igikorwa udasanzwe ukora mu buzima bwawe ukakigira muri gahunda y'isengesho
ngiye noveni rero navuga nakoze nyikwiye ku mutima kuko n'izindi niba narazikoze simbyibuka ariko iyo ndayibuka rwose y'imbere y'ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe ndagiye rero mfashe yashusho ya Yezu Nyirimpuhwe ndapfukama iminsi 9 Yezu nambonekera nzamwamamaza natanambonekera nzavuga yuko ishusho ntabitangaza ikora nzavuga ko bikira Maria atari umubyeyi mbese nayo nabyiyemeje nuko ubwo ndapfukamye umunsi wa mbere ndasenze ishapure rwose umunsi wa kabiri mpfukamye imbere ya yashusho Yezu Nyirimpuhwe nkakoresha ishapure umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu umunsi wa kane nibwo natangiye kumva ijwi riza rikanganiriza ndaryumva pe nkuko umuntu akuganiriza ngo ni Yezu nakubonekera akagusaba kumukorera wenda wambaye ibirenge uzabishobora oya Yezu nakubonekera akagusaba ibi nibi mbese yambwiraga ibintu byinshi cyane yarafite liste ndende wenda ndi kugenda nanga ingero yarafite liste ndende yanganirizaga ngasanga byose ntazabishobora none se nakubonekera akakubwira kujya kumwamamaza mu mahanga nkahita mbona ukuntu kujya mu mahanga byangora ngasanga ntabishobora ntabwo nabishobora none se nagutuma kujya kuvuga ubutumwa wenda kubwira abapadiri ibintu binibi uzabishobora nkasanga se nabishobora nireka ntabwo nabitinyuka nkaba ndabiretse byaje kuragira rero iryo jwi nakomeje kuryumva munsi wa kane wa gatanu yewe ndeka mvuge nti n'uwa gatandatu ubwo noveni ndacyayikomeje noneho rero icyo nari nariyemeje cyo nuko ngomba kuyirangiza iminsi 9 byo nari nabiyemeje noneho rero ubwo iminsi wenda wa gatandatu urageze ndi kugenda nganirizwa n'iryo jwi ryazaga kenshi gashoboka kandi rikanganiriza mu buryo numva ritambuza amahoro ariko rigasa n'irimpa urumuri ku byo ndimo kuko ubwo nabwiraga Yezu ngo azambonekere numvaga nshaka ko mubona kambona mbese cya mbere cyo kwari kugira ngo ambonekere icyo nicyo cya mbere namusabaga ikindi cya kabiri akansobanurira ibyo ngibyo byose bimbere irujijo icya gatatu kandi haleluya ubwo niko namubwiraga nzaze nkubone unsobanurire ibi ngibi kandi nta butumwa nshaka wege ibyo bintu nabi ni ukukubona gusa nane jwi rikambwira nane urashaka kubona Yezu gute ndashaka ngo azahagarare nk'ahariya ku bicu murebe mvuge nti dore ni Yezu none se naza ntavuge uzamenya ko ari we numva mugane se ko nsanzwe murota mbese bikambera urujisho none se Yezu ko adashobora kukubonekera ngo ntagire icyo akubwira cyangwa ntagire icyo agutuma nagutuma uzagenda nirekareka none se Louise icyo ushaka ni iki ni njyewe icyo nshaka ni ubugingo bw'iteka kuko kandi uko ndi kubivuga biribuze wenda ushaka kwibaza ute se kuki wavugaga gutyo mu by'ukuri akubaza ikibazo ariko yaguteyemo n'igisubizo ati icyo wumva wifuza mu buzima bwawe ni igiki ni ubugingo bw'iteka none se ko ushaka ubugingo bw'iteka kandi iteka bukaba budaca ahangaha ushobora kubona Yezu utabikora bikaba urubanza kuri wowe kimwe nuko ushobora kujya mu ijuru utagombye byanze bikunze kubonekerwa icyo ushaka ni iki ni no kujya mu ijuru none rero kujya mu ijuru ndumva ninchaho hantu nshobora no kutazarigeramo ahubwo ugasanga ibyo nashakaga ndanabibuze kuko ntabwo nzabasha kujya kuvuga ubutumwa uko Yezu abishaka ubwo nibwo natangira guhindura icyerekezo cy'amasengesho ndavuga numva rero ntiwaruze n'ikindi nyagasane ntindakwingize ngo numbonekere kuko namaze kumenya ko ndi gusaba nabi none se kuko numbonekere ukavuga sinkora ibyo umbwiye ibi uru rubanza uzarukizwa nza gusanga ahubwo njyewe nari ndi gusaba imana ngo nshire urubanza nshyiraho umutwaro nza gusanga ari umutwaro ndi kwisabira rero ubwo nimwe natangiye kubwira Yesu nimbabarira numbonekere rero umunsi wa karindwi n'uwa munani nari ndimo kumutakambira mbabarira mana we numbonekere nzamamaza y'ukugira neza kubera ko uzaba utambonekeye kuko numbonekere ukazi mana we nzabigenzane nari nagize ubwoba ariko kandi nubwo nari mfite ubwoba ntawe ndi muntu twabaga turi kumwe nawe wari uzi ko iryo sengesho ndirimo ariko numvaga mfite imbaraga zisunikira kudahagarika isengesho kuko iyo ndihagarika numvaga muri njye mvuga ndihagaritse ntabwo namenye ikivuye muri iri sengesho kandi narabyiyemeje ubwo ndasenze isengesho rirarangiye ryarangiye rero ku munsi wa 9 mu by'ukuri ntabonye Yezu
nkuko nabishakaga bese uko nari natangiye mbisaba ntago namubonye pe kandi namubonye numvise ari cyo gitangaza cya mbere gikomeye ankoreye ko atamboneke kuko ni namaze kubona ko ntazabishobora munsi wa ubwo iyo noveni yarangiye rero reka mbabwire ibintu by'Imana bigira uko bigarura umuntu uwo munsi warangiye iyo minsi icyenda yarangiye numva yarangaruye mu kintu kitwa gusenga gukunda Imana no kuyubaha nkumva iryo sengesho rya mu gitondo rya sasita rya nimugoroba ritagomba kubura kuko nari narabifashemo nka regime mu gihe cy'iminsi icyenda ariko noneho nkumva isengesho ryo kujya kuryama hamwe n'abana banjye icyo gihe nari mfite abana babiri ubu mfite batandatu icyo gihe ngifite abana babiri nkumva rigomba kubaho ubwo rero ubwo buzima bw'iryo sengesho nibwo bwaje kungeza kuri ya shusho ndacyayivuga ya shusho uko nakayisengeyeho ntigeze isohoka mu cyumba cyanjye yarahagumye ndetse nanjye nyikoresha nk'uko n'abandi bayikoreshaga kugeza ubwo navugaga ni yewe kuko ibihita ishusho ikora ibitangaza kuba yarageze aha ngaha ari njyewe yimana icyo ubwabyo ni igitangaza kuko nago nayikundaga na buhoro mu byukuri bavandimwe ngiye cyo nshaka kuvuga hari igihe umuntu abona ishusho akiyibona kawo mbega Yezu mwiza ukumva iguteye mosi ukayikundira uko ubonye wende ishushanyije ngiye suko byangendekero kuri ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe Yezu ni mwiza pe kuri asa uko asa kuri ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe niko nanjye namubonye ariko mu byukuri nyibona ishusho ntago yigeze inkurura oya ntabwo yigeze inkura se nanayitayeho na nubwo numvaga nyihaye agaciro mu buzima bwanjye ariko ibyo byose ari nde ari Yezu bikora ubwo rero ndacyabaha ubuhamya bagenze tugana mu ijuru iyi shusho ya Yezu Nyirimpuhwe rero umunsi wa cyenda wararangiye noveli ndayikoze birarangiye uwa cumi yewe ku munsi wa cumi na kabiri hari ku itariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa munani 1998 nibwo nagiye kumva ndi gusenga n'abana banjye ibyo bintu njya mbivuga rwose nkabisubiramo kenshi ni Yezu yambonekeye ndi mu rugo rwanjye ndi kumwe n'abana banjye mu buzima mbese busanzwe ndavuga ngo mu buzima bwabo ndi busanzwe ubwo nibwo rero nagiye kumva numva imbaraga nyinshi ziraje mbese bigenda kwa kundi nabitanzemo ubuhamya mumbabarire nasubiyemo ariko nagiraga ngo nshimangire aya magambo y'ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe uko rero namubonye icyo gihe mbonekera ni kuriya neza kwa Yezu Nyirimpuhwe neza uko iyo shusho isa mbo wenda ntabwo navuga ngo nk'ishusho kuko icyo gihe bwa mbere bwo yaraje ndamubona aranavuga bumbura umunwa ndamubona mbona ko ari ishusho ivuga ariko yarahagaze mu rumuri ruruto rw'iriya shusho ari mwiza kuruta iriya shusho mbese ari umuntu ari munini we munini cyane kurusha iriya shusho ariko nkabona ko nanjye ndamutse mbaye umushushanyi mwiza uzi gushushanya neza bakambwira gushushanya Yezu nabonye mbese cyangwa nk'uko namuvuga nawe ugashushanya iriya shusho nkubwiye ugashushanya ukaza kuyima yabaye iri navuga nti ntabwo wibeshye nibyo rwose nyagasani Yezu cya mbere cyo si umuzungu oya ntabwo ari umuzungu rwose w'umutuku uriya muzungu nyine uwo twita white oya nta nubwo ari umwirabura twita black oya mbese nyagasani Yezu mu by'ukuri njyewe abantu bambajije ndabwa ni yari umuyahudi ni umuyahudi koko niyo akubonekera ubona ko afite navuga ngo ishusho y'abayahudi kuriya bamushushanya n'ubwanwa mbese ni kuri ubwo rero Yezu ukora ko agiye agenderera kenshi hari n'ubwo yigeze kuza araseka reka nkubwire rero igitangaza nabonye Yezu uko ubona ubwanwa bwe busa n'uburimo ubwo se ndavuga ngo irembo mbese bugizemo kabiri niko namenye mbese mu by'ukuri navuga ngo ushushanyije Yezu wavuga ko namenye ye ni kuriya hose mbese sinzi uko ibyo nshatse gusobanura namenye ni kuriya nayo arimo irembo rinini rwose ritari rinini cyane ariko rinini kandi ryiza Yezu aseka neza Yesu we
Mana yanjye igihe birandenga muvandimwe mwiza iyo mbivuze ibya Yezu ni ukuri mana we birandenga bikandenga wumva ko byandenze gusa nta kindi mfite cyo kuvuga pe bya Yezu birarenze nuko rero reka ngaruke ku buhamya nandi gutanga kuko ntekereje Yezu birananira binanira gukomeza nkavuga nese ubu nabivugane koko birenze amagambo umuntu yakoresha ubona buri kinyarwanda bivugamo nkavuga se Yezu mbivuge ngo iki ntago Yezu ari mwiza kuko umwiza ni ugereranya beza Yezu arenze ubwiza mbese arahambaye kuko uburyo umwiza n'ubwiza nyine we rero arahamba arenze ku bwiza birarenze umva birarenze nabwo nakigereranyo nabibonera kangaruka rero kuri yashusha Yezu Nyirimpuhwe ubwo rero ikindi gihe kuko Yezu agiye ambonekera kenshi ariko iteka muri yashusho ya Yezu Nyirimpuhwe ikindi gihe rero nyagasani Yezu yarampamagaye inshuro eshatu kambere yarampamagaye aya numva ijwi rirenga ariko simbona umuntu naba ndi mu mirimo nkumva umuntu arahamagaye ngo Marie Louise nkitaba ariko nareba umuntu nkamubura ahubwo aho ndebye nkabona haraturuka urumuri rwinshi cyane rukamena amaso nkahita mfunga amaso sinsubireyo bimaze kuba nk'inshuro eshatu inshuro ya kane rero nagiye kumva numva ryajwi nanone ryajwi rirogerahamagara kandi rahamagara gukumva ari nka eko nyiramubande kuriya zigenda zihamagara nditaba noneho rero ndebye yo nanone mbona rwa rumuri ntabwo rwaturutse kure ahubwo mbona ruranyegereye ariko nkumva nta bwoba mfite mpita mfunga amaso kuko nararubonaga ngahita mfunga amaso arambwira ngo noneho wifunga amaso ngo tinye kureba uru rumuri noneho nirurame n'amaso ngo yangurambura amaso urebe ndambuye amaso mbona rwa rumuri ruri kugenda ruba rukeya mbese navuga ngo ruba rukeya ku buryo bw'amaso ku buryo mbese amaso abasha kuruhangara akarureba kuko mbere bwo byabaga ari nko kureba mu zuba noneho rero uko rugenda ruba rukeya nkakomeza kureba uko rugenda rero nabonaga ari nka se ndabigereranya n'iki nkaka reka mvuge nk'akadenesa hari agapira kari kugenda nk'aho umuntu yaba ari kugakina karagenda agiye kubona mbona agahagaze ahantu aho hantu kahagaze rero nagiye kubona mbona inyuma yako hari ishusho ya Yezu kumbe kakantu kari muri wa mutima wa Yezu hahandi haturuka imirasire niho kakantu katurukaga ariko cyangwa cya kintu ariko njyewe sinari nzi ngo nihe noneho rero ubwo icyo gihe uko nakomeje kureba rwa rumuri rugenda rwahagaze ahantu aho ruhagaze rero mitegereje nibwo nagiye kubona mbona Yezu araje ka rwa rumuri narebaga ruhagaze aho umutima we uri ibyo munabyumva abavandimwe noneho rero kuri wa mutima cyangwa se kuri hahantu haturuka nyine impuhwe niho nagiye kubona mbona ako kantu niko kari noneho arambwira ngo ubasha kwitegereza muri uru rumuri ntoya ati uko udashobora guhangara urumuri ngo urwitegereze niko udashobora gusobanukirwa impuhwe zanjye uko zikora rwose bavandimwe impuhwe z'Imana ziraturenze yaranambwiye ati impuhwe zanjye zifite igisingizo kimwe gusa impuhwe z'Imana ziraturenze byihabu ntabwo dushobora kuzishyikira nta kindi gisobanuro naho ubundi ntabwo umuntu ashobora no kumva iby'impuhwe z'Imana arambwira ati uko ureba uru rumuri ubwarwo ni runini rumva ruracanye koko ariko none arambwira ati uko ureba rero rugenda buriya kuva aho urumuri rw'impuhwe z'Imana ruri naho zigera ku bantu ni ukuvuga ngo mbese biba harimo distance nini cyane noneho uko rugenda rumanuka ruva mu mutima rumanuka muri distance niko rugenda rugabanya ubukana kuzagera ku mwana w'umuntu ubutacyotsa
arambwira ngo rero ngo niko ngirire impuhwe abanyabyaha bose. Uku rero udashobora guhangara kureba muri uru rumuri ni nk'uko udashobora guhangara cyangwa se gusobanukirwa iby'impuhwe z'Imana byose. Uku rero ubona imirasire igera hariya hasi yabaye mikeye ngo niko impuhwe z'Imana zigenda ziyoroshya kugira ngo zigere ku muntu uwo ari we wese umunyabyaha wese. Arambwira ngo impuhwe z'Imana ngo ni inyanja ngari. Nuko hashize igihe gito nibwo dusobanuriye nyine ibisingizo by'impuhwe z'Imana. Navugaga rero kuri ishusho ya Yezu nk'uko uriya muvandimwe yabivuze, ndongera mvuga ikindi ubundi buhamya mfite ku ishusho ya Yezu. Ikindi gihe noneho Yezu ambonekera kuri iriya shusho nyine, ariko ambonekera uruhanga gusa, uruhanga rw'iriya shusho, umutwe mbese ni nk'uko unavuga ngo photo passport y'iriya shusho. Araza ampagarara imbere arandeba, arangije arambwira ngo reba itegereze iyi ndoro yanjye ngo hanyuma wandike ibyo ubona byose. Ntabwo yigeze ayinshize imbere, ntabwo yigeze azunguza umutwe ngo wenda ngo araranganye amaso ngo watekereza ngo kubera ko yarangadanganyije amaso wabonye oya. Yaraje amaze kubivuga gutyo mbona abaye nk'ishusho nk'uko yagushyira ishusho imbere. Arambwira ati ngaho andika ibyo ubona kuri ishusho byose. Naranditse impapuro ziruzura, impapuro ziruzura. Kubera iki rero? Kuri ya shusho ya Yezu nabonye mu rukundo. Buri urukundo tuvuga urukundo ariko ntabwo sinzi uko nabisobanura. Njyewe iyo abantu bambwiye batari kose kuko mu by'ukuri ibyo kwa Yezu bimeze gute, ntabwo nshobora kurangiza kuvuga navuze nti ntabwo nzi uko nabisobanura. Kubirandenze ntabwo mbasha kubishyikira. Urukundo rero ntabwo rushobora gushushanywa, ariko muri iyo foto ya Yezu ubonamo urukundo, mu ifoto ya Yezu ubonamo impuhwe, mu ifoto ya Yezu ubonamo igitsure, mu ifoto ya Yezu ubonamo imbaraga. Mbese muri iyo ndoro ya Yezu harimo ibintu byinshi cyane, byinshi cyane. Narabyanditse rwose byinshi cyane. Bavandimwe rero, njye navugaga kuri iyi shusho ngira ngo mbafashe kumva ko uyu mubyeyi, uyu muvandimwe, ubu buhamya duhaye ntabwo ari ibinyoma, ntabwo ari ibinyoma rwose. Iyi shusho ya Yezu Nyirimpuhwe niko asa. Rero njye waza kuntwara ntembereza noneho iwe, kuko narabivuze mu minsi ishize kandi nagiye mbibutangamo buhamya. Yezu yaraje amfata akaboko aranjyana njyana ku ntembereza iwe. Haleluya! Ibyo byo ntabwo ndibubashe kubisobanura neza, murambabarira. Ko bigera aho ngaho nkumva ndananiwe kuvuga bikandenga, mugera imbere nkarira, ntahubwire nta rindi sengesho ngifite uretse amarira. Yezu mwiza, nta rindi sengesho mfite. Ibyo kwa Yezu bindenga nkarira, ntabwo ndizwa n'umubabaro, ahubwo birandenga. Wumva emosiyo nyinshi cyane ziranyuzuye, wumva nkatangira kurira. Nuko bimeze murabyihanganira. Kwa Yezu harenze ubwiza, mana we, nk'uko nabibabwiye bavandimwe, ntabwo mbasha nanicyo narenzaho. Uwumva abyishakira azaze tujyeyo. Kujyayo si ikindi nzira ijya yarayitubwiye, n'inzira ifunganye, ariko nugera ntabwo uzicuza. Uzaba mu bwiza budashira, uzabona ibyiza bidashira, uzatambagira ntuzaharangiza, ni hagari. Uzaririmba ntuzaruha, kuko Yezu ni mwiza. Mbese sinzi uko nakubwira. Ugerayo ibiti bigatangira kuririmba, indabyo zigatangira kuririmba. Mana we, ntabwo nzi uko nabibabwira. Bavandimwe, ndongera mbabwire nti mwihangane, muharanire kuzajyayo. Nawe uzabyibonera, kuko uyu munsi ndi kubikubwira nk'uko nabwira umuntu nti nugera i Kigali uzasangayo ibi n'ibi, nawe hari igihe azigererayo. Nanjye rero ndi kubikubwira nkabura n'amagambo abivuga, ariko nzi ko ari igihe kizagera. Ukagerayo ukavuga uti yo, mbese ni ibingibi Mama Louise yageragezaga kutubwira bikamunanira kubisobanura. Uzasanga yuko burya nari mfite rezo kuba ntarabonaga uburyo mbisobanura, ko ubwabyo birenze imisobanurire ya kimuntu. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, ndagusabye, kandi icyo ngusabye ntukimpeshe intoki, kimpeshe umutima. Ndagusabye
haranira kuzajyayo. Ni wowe uzaba uri gukiza ubugingo bwawe si ubwanjye, ariko ndagusabye kandi bikwiye ku mutima, umbabarire wihangana uzajye hariya hantu. Ni heza, niyo mpamvu no mu buhamya uyu muvandimwe yatubwiye ati njyewe ati icyo nsaba Imana buri gihe ifunguro rintungira uyu munsi. Naho iby'isi ntabwo mbikeneye, kuko naho watunga byinshi nta kintu na gito bimaze. Muvandimwe mwiza, nakubwiye ukuntu Nyagasani Yezu yangejejeyo, yambaza ati nta modoka ushakane nayo, nta mafaranga ukeneye, nerekareka y'iki. Mbese numva byose byahindutse ubusa, ahubwo nkumva nshaka kuhaguma. Nari nagiye ndi gusenga, ariko ngezeyo nanga kuhava. Hatabaye imbaraga ze ngo angarure inyuma, ntabwo nari kugaruka. Nk'uko n'uyu mubyeyi yatubwiye ati kugaruka narababaye cyane, ati mbona abantu baravuga ngo runaka ngo aragarutse rwose ngo arakize, bo bakishimira ko agarutse. Ati ariko njye nkumva ndababaye ko mvuye ahantu heza. Ni heza, ugezeyo ntushaka kwifuza kuhava. N'abacu bagiye kuriya tubaririra bya kimuntu, kubera ko twumva nyine tubabajwe nubwo tutakibabona, ariko bo bigereye aheza. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, rero amagambo nashoboraga gusobanura kuri Ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe makeya nshoboye gusobanura, ndizera ko ubyumvise bigahura n'ubu buhamya bw'uyu muvandimwe Bikira Mariya. Rero nawe nicyo kimwe, mbese muri make ntago wabona uko usobanura ibyiza byo mu ijuru. Birahambaye, birarenze. Niyo umuntu avuga ati nta kundi, mbese ibisobanuro n'ibikeya birarenze, ntabyo wabona pe. Imana iduhe umugisha. Dukomeza amategeko ye, duharanire kuzabayo, nta kindi kizadushimisha nk'uko tuzambikwa amakamba. Imiruho izaba irangiye, Yezu amaze kwima ingoma ye. Dukomeza amategeko ye, duharanire kuzabayo. Haleluya, amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.